Uyu bayi munsi wa kabiri tumushakisha ntacyo turageraho ariko ntago ducika intege. Turakomeza dushakishe kugeza tumubonye kandi turizera ko bishoboka. Iki kibazo mwabamwigeze mukibwira inzego z'ubuyobozi ese bwa bwabafashije iki? Inzego z'ubuyobozi twazibigejejeho ariko na n'ubu urwego rw'umudugudu rurabizi, polisi irabizi ariko bo nta bufasha turabona ku buryo bugaragara. Yego. Nta bufasha turabona ku buryo bugaragara ariko polisi irabizi, inzego z'umudugudu zirabizi. Bari batuye mu mudugudu? Umudugudu ntago nkuzi. Ni muri Gatsata hano hakurya y'ikiraro gatoya rwose wambukanya Bugogo. Yego. Aba barimo kumushaka muri ubu buryo nta bushobozi cyangwa se ubuhanga bafite mu bijyanye n'iby'amazi, bafite icyizere cy'uko uyu murambo wa nyakwigendera bashobora kuwubona? Icyizere turagifite kuko ntago ari ubwa mbere, ntago ari we wa mbere bagiye gushakisha. Hari abandi twafashe amakuru ko hari abandi bagiye bashakisha kandi bakababona. Niyo mpamvu rero ntago ducika intege, turakomeza dushakishe kandi turabyizera ko bishoboka ko twamubona. Ndi ku nkombe z'umugezi wa Nyabugogo, aho abaturage baturutse mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo bahabyukiye ari benshi ngo nyuma y'uko bamenye urupfu rw'umwana wakurikiye abandi bana tariki 5 z'ukwezi kwa gatanu. Ngaje koga muri uyu mugezi wa Nyabugogo yagera muri aya mazi akahatakariza ubuzima. Ku ruhande rwa bamwe mu baturage batabaye bavuga ko bitoroshye ngo kubera yuko agiye kumara iminsi ibiri bashakisha umurambo wa nyakwigendera ngo babasha kumushyingura, ngo ariko kugeza amagingo n'aya kabatari bakamubona. Impamvu yo kuba turi aha ngaha ejo ku mugoroba twabuze umuntu, ni umwana w'imyaka 12. Ni umwana w'imyaka 12 yari yaje koga, bagenzi be bamushutse nuko nyine amazi aramutwara. Ubu turi hano ni mu rwego rwo kumushakisha ngo turebe ko twabona n'umurambo, kuko ni ibyago nyine kandi twiyakiriye. Umwana yari umuhungu wigaga mu wa mbere secondaire, ari hagati y'imyaka 11 na 12. Yego. Yaratuye mu murenge? Uyu mwana yaratuye mu murenge wa Gatsata. Yego. Mwene bo papa we ntago muzi neza. Papa we ntago nzi izina rye neza. Bakundaga kumwita papa Yerize kuko peti yitwaga Yerize. Nuko. Ni ukuvuga ngo ubu haciye igihe kingana, uyoboye umunsi wa kabiri w'umushakisha? Uyoboye umunsi wa kabiri tumushakisha ntacyo turageraho ariko ntago ducika intege. Turakomeza dushakishe kugeza tumubonye kandi turizera ko bishoboka. Iki kibazo mwabamwigeze mukibwira inzego z'ubuyobozi ese bwa bwabafashije iki? Inzego z'ubuyobozi twazibigejejeho ariko na n'ubu urwego rw'umudugudu rurabizi, polisi irabizi ariko bo nta bufasha turabona ku buryo bugaragara. Yego. Nta bufasha turabona ku buryo bugaragara ariko polisi irabizi, inzego z'umudugudu zirabizi. Bari batuye mu mudugudu? Umudugudu ntago nkuzi. Ni muri Gatsata hano hakurya y'ikiraro gatoya rwose wambukanya Bugogo. Yego. Aba barimo kumushaka muri ubu buryo nta bushobozi cyangwa se ubuhanga bafite mu bijyanye n'iby'amazi, bafite icyizere cy'uko uyu murambo wa nyakwigendera bashobora kuwubona? Icyizere turagifite kuko ntago ari ubwa mbere, ntago ari we wa mbere bagiye gushakisha. Hari abandi twafashe amakuru ko hari abandi bagiye bashakisha kandi bakababona. Niyo mpamvu rero ntago ducika intege, turakomeza dushakishe kandi turabyizera ko bishoboka ko twamubona. Ntabwo byoroshye kubura umuntu tunabihanganisha, ariko nanone hari icyorezo cya coronavirus gihangayikishije u Rwanda ndetse n'isi muri rusange. Ku ruhande rwanyu mwebwe, ibi ntabwo mushobora no kuza kubura umuntu mukanashyira n'ubuzima bwanyu mu kaga, kijyanye n'ubwirinzi muraza kukibahiriza gute? Niba mwagerageje kuba mwahageze kare mwabibonye, abana bato turi kubabwira ngo bagende, gusa ntabwo biba byoroshye kubibumvisha. Bamwe baragenda bakirukanka ukabasanga imbere,
ariko abantu bakuru mwabibonye ko bambaye udupfukamunwa turi kugerageza kubabwira kugenda basigamo distance metero metero n'igice nk'uko leta nayo ibidushishikariza urebye ntago dufite ubwoba cyane yuko turi buze kwandura icyo cyorezo so niki musaba abayobozi cyase niki musaba ubwo buyobozi muvuga mwahaye mwasabye mwagaragarije ikibazo ntagire icyo babafasha isi cyabate kuba batarabatabara ubwo bakeka bya byatewe ni bo njyewe ndakeka abantu benshi bafite ubwoba muri iki gihugu nta nubwo ari mu iki gihugu gusa n'isi yose bari gutinya iki cyorezo abantu nk'uko ubuyobozi bubakangurira kuguma mu rugo hari igihe kubona abantu bagutabara nubwo bwoba bafite biba bitoroshye ariko bo ntago wahita ujije abantu impamvu batari kuguha ubutabazi bwihuse ariko basi ikintu badufasha nkatwe nk'abantu bo badutangira amatangazo abantu baturiye ururuzi bakaturebera ko twabona uwo muntu niyo twamubona hakura ariko tukamubona kuko turizera ko bo kugeza ubu ngubu aracyayarimo umurambo tukawubona tukabasha kumushyingura mwihangane yego murakoze cyane nange manyuze huzuye abantu gutika ngo harimo umuntu waguyemo yagwemesha nange manyuze ngira ngo ndebe nabo nari namenya neza amakuru yawe urabona uburyo biri gukorwamo cyangwa se uburyo uyu bavuga waguyemo ari gushakwa ntabwo bishobora gushyira ubu buzima bw'abari kumushaka mu kaga urabona hakorwa iki ko dufite inzego zibizobereyemo zakabaye zikora ubutabazi nk'ubu kereka nimba ari umuntu wazihamagaye ngo abizibwire aba bana nimba ari ababyeyi baboherejemo cyangwa ari leta ntabwo wamenya kereka ari leta ibibizi bakaba bayibwiye ikaba yaje kumushaka ubwo rero sinamenya nimba babasha kuvugana na leta makuru bariya barimo baravuga bari mu mazi ngo yaravuye arakuriyanse ngo aza mu mazi ngo abandi baramwoshya ngo najye mu mazi amazi aramutwara rero ubwo isomo muhakuye cyangwa icyo abumva n'ababyeyi bakabaye bakora n'iki isomo muhakuye cyangwa icyo ababyeyi bakabaye bakora kuri iki kibazo ababyeyi bakagombye kujya babibwira abana nyine kuba umugezi ufite kubahitana ubwo rero ababyeyi nimba babyihorera ntibabibwira abana babo kuko sinzi ukuntu byakagombye kugenda leta cyangwa ababyeyi bakagombye kujya babibwira aba bana birirwa mu uyu mugezi kuko uyu mugezi ni umugezi watwara n'umuntu mukuru usibye n'umwana bakagombye kujya babibabwira ngiye urebye nanyuze ahangaha mbona abantu bari mu butabazi bw'ibanze ndavuge nanjye reka ngera ahangaha ndebe ukuntu bimeze nanjye ishobora no kugira icyo nakora nk'umuntu w'umugabo cyangwa nanjye nkanabafasha ariko ibyo rero byose uyu mugezi usanzwe utwara abantu n'ubundi birazwi ko hari abana bambuka bakwambuka umugezi ukabatwara ariko nkanjye nk'umuntu naringeze ahangaha nanjye nturi inkonto uri uyu mugezi kubera yuko aho ntuye uyu mugezi nanjye ndawuzi kuko ndawegereye ariko ibyo rero byose nanjye nk'umuntu natanga ubutabazi ku buryo wenda anabonetse nabwo kwaba ari gushima imana nk'ababyeyi muhakuye irihe somo bwo harakorwa iki nk'amwe muhaturiye kugira ngo atagira abandi bana cyangwa undi mwana ushobora kwatakariza ubuzima ababyeyi nkatwe nk'ubu nkanjye mfite abana biga nakagombye kugira icyo mbashishikariza nanjye ntagira mu rugo nkababwira ko imigezi muri ubu ngubu iri gutwara abana kuko nanjye iwanjye naho yiga yegereye uyu mugezi nkamubwira ko yazajya ashishoza mu gihe imvura yaba iguye akareka imvura igahita ntiyaba ari no ku ishuri akareba abantu bakuru baba yazana nabo mu rugo bakamuzana ntago mufite impungenge zabo barimo kumushaka ndetse n'uru rujya n'uruza rw'abaturage batabaye baje gushaka umurambo wa nyakwigendera mu by'ukuri impungenge zirimo kubera yuko muri iki gihe urabona ibintu byo kwegerana ni ikibazo kandi ntabwo abantu bababuza ngo be kutegerana kandi n'ubundi barimo bari mu butabazi n'ubundi kereka wenda hagize nk'inzego z'umutekano zaba zihageze inkeragutabara cyangwa n'inzego za polisi zikaza abamushaka bakaribo bamushaka wenda abandi bagakomeza kuba hafi ariko bahana ya ntera ya metero imwe amakuru y'ibura ry'uyu mwana yanashimangiwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gatsata Bwaniya Muremye Francois anasaba ababyeyi gukomeza gucunga abana babo mu rwego rwo gusigasira ubuzima bwabo
udere kuri umugezi wa Nyabugogo atari bwo bwa mbere utwaye abantu. Umuntu baracyeka ko yaguye mu mazi. Umurambo ugiyemo hari igihe ujya hejuru bagategereza iminsi runaka nk'andi yose aba ibyo byago papi. Ababyeyi barasabwa iki cyane cyane abaturiye umugezi wa Nyabugogo? Ni ukurinda abana babo papi, babarinde. Mbere na mbere babarinde kuba bajya kwidumbaguza ibyo dore ko niyo cyo kutava mu rugo ku ngendo zitari ngombwa. Babibakangurira bagume mu rugo be kuvuga bajyaho kwidumbaguza kuko baravuga ko yari yagiye koga nubwo nta gihamya, ariko bafasha abana babo be gukora ingendo zitari ngombwa cyangwa bajya kwidumbaguza. Ariko kandi bakomeze banashake niba uwo mwana yabaratabanyikiye ahandi nabyo amakuru amenyekane be kujya mu rujijo. Uko barimo gushaka muri buriya buryo ntibashobora kugira ikindi kibazo cyo kuba bakwanduzanya iki cyorezo, ko tureba barimo kubikora mu buryo bacucitse bubwabo hafi ya ntabwo, cyangwa bari muri aya mazi bakaba nabo bagira ikibazo cyo kuba hari abahasiga ubuzima. Aho ntabwo ndimo kubareba, turabibakangurira ntabwo nzi ko bari banagiyemo, turabafasha papi. Iki nicyo baheraho basaba ko inzego z'umutekano zakagombye kubatabara bwangu nk'abafite ubumenyi buhagije mu bijyanye no koga, bakaba babasha kubafasha gushaka umurambo wa nyakwigendera ukaba wabasha gushyingurwa. Uyu mugezi wa Nyabugogo ntago ari bwo bwa mbere utwaye umuntu, ndetse no kumubona bikaba ikibazo cy'ingutu, ari nacyo bamwe mu baturage bagarutseho basaba ko abana cyane cyane muri iki gihe cy'imvura idasanzwe ababyeyi bakagombye kubasaba kuguma mu ngo bakabacunga bihagije, ngo bitabaye ibyo umubare w'abatwarwa n'uyu mugezi wa Nyabugogo ushobora kuzakomeza kwiyongera.